Hobe hobe, muraho neza. Umwaka mushya muhire, iminsi myinshi yariciyemo tudaherukanye, kuri iyi nshuro nkaba nongeye kugaruka. Nizere ko turi kumwe, nizere ko mwahereye n'aho twagejeje mwabashije kubisubiramo inshuro nyinshi, ku buryo ubu ngubu mwese muri intore zibasha gutemba ndetse no gucunda. Uyu munsi rero tugiye kwiga intambwe iyo twita icumu ryo hasi. Ni icumu dukora mu mbyino z'abakobwa n'ubundi, cyangwa se imbyino nyarwanda n'ubundi ko tuzibyina, ariko ku ruhande rw'abakobwa. Rero ubu ngubu tugiye gutangira nk'uko tubimenyereye tubara. Ni akaguru kamwe uri bushyire imbere k'iburyo, ugasubiza inyuma, imoso imbere, ugasubiza inyuma, gatatu ukayegeranya ukazamuka. Ni rimwe, kabiri, gatatu, ukazamuka, ukongera rimwe, kabiri, gatatu, ukazamuka, rimwe, kabiri, gatatu, ukazamuka, rimwe, kabiri, ukegeranya amaguru ukazamuka, one, two, ukazamuka, one, two, three, urazamuka. Dushyizeho amaboko, akaguru kari imbere n'akaboko kasa nk'akagiye imbere gasumbana n'akandi. Urakora one, two, mu kuzamuka n'amaboko urayazamura, ukongera usubirayo, one, two, ukazamuka, ukongera one, two, ukazamuka. Igihimba cyawe ukagikora kwa kundi twumvikanye, uca bugufi mo gato, ukagonda umugongo kugira ngo utavunika, hanyuma ugaca bugufi ukareba aho akaboko n'akaguru ugiye gukubita ujyana imbere, ukongera rimwe, kabiri, gatatu, ugaseka nk'ibisanzwe. Nababwiye ko kubyina imbyino zacu bisaba kwizihirwa, ugaseka, ikiganza ukacyoroshya kugira ngo ubone uko uhina. Rimwe, kabiri, gatatu, ukongera rimwe, kabiri, gatatu. Rero iyo turangije iki ngiki, dukora icyo twita nko kuvanga. Uravanga icumu, ni amaguru ukubita, ni rimwe, kabiri, rimwe, kabiri, right, left, right, left, right, left, right, left. Ubwo n'amaboko niko agenda, akaguru n'akaboko kako, rimwe, kabiri, ugahina, ukagenda uhinamo gahoro gahoro. Noneho rero iyo turi kubyina, ibi ni iby'umuntu uri gutangira. Tukibyinya uko kibyinwa, uroroshya mu ntugu kugira ngo nawe hagende. Kandi rega iyo ubyinnye woroshye, iyo wiyoroheje ikiganza ukacyoroshya kugira ngo mu ntugu hagende, binatuma umubiri wawe wose woroha, ugatanga akanyamuneza, ugaseka uryohewe, isura yawe ikaba ikeye. Ugakora two, one, two, one, two, one, two, one, two, one, two. Ni uko nguko. Turamutse tugafatanyije twihuse, ni one, two, ukazamuka, one, two, ukazamuka, ukongera one, two, ukazamuka, one, two, ukazamuka. Twagiye cya kindi, one, two, one, two, one, two, one, two, one, two. Usa nk'umuntu woroshya mu birenge byawe, ugasa nk'umuntu widundamo gake, wegura akarenge gato cyane, agatsinsino urakegura. Ha, iyo dushinga icumu rero ryo hasi, iyo turi kurishinga bisaba gukora inshuro ebyiri. Urakora one, two, three, iyo ni inshuro imwe. Rimwe, kabiri, gatatu ni inshuro ya kabiri. Ugahita ugenda cya kindi, rimwe, kabiri, rimwe, kabiri, rimwe, kabiri, rimwe, kabiri, rimwe, kabiri, rimwe, kabiri, rimwe, kabiri. Ni uko tubyina icumu ryo hasi, ni uko turishinga mu mbyino zitandukanye twifashisha. Nizere ko uyu munsi twabanye, nizere ko wabashije kukimenya. Mugende musubiramo, musubiramo, musubiramo. Nyabuneka mwibuka akavidewo kugafata, yaba ari wowe mwana uri kwitoza, cyangwa se umubyeyi urebera umwana uri kwitoza, cyangwa se wowe mukuru turi kwitozanya. Akavidewo ni ukonyohereza kuri Instagram yanjye, Icakanzu Françoise Contente, murayibona hasi amazina. Tuze guhurirayo kumbaza cyangwa se muri comment umanuke hasi ushyireho. Hanyuma wibuke gusharinga n'abandi, mukanababwira, abatabizi bakaza tukitoza. Nawe ubutaha, murakoze.